ntushobora gukora ubugambanyi cyangwa se ngo wivange mu mugambi wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika birangire gutyo. Oya da, ntabwo byakunda. Mu gihe buri muntu wese yibazaga impamvu Angola yemereye gukingura amarembo Tshisekedi ku kuvuga ku bibazo birebana n'umutekano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, niko benshi cyane bakomezaga kwibaza ikiri buze guhita gikurikiraho ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Qatar, ibihugu by'ibihangange mu gisirikare n'amafaranga no kuvuga rikijyana kuri isi dutuye. Icyahise gikurikiraho rero nuko byanga bikunda ibingibe ngo yagombaga kubibazwa, ndetse rwose bikagaragara neza yuko ibyo ribuze gukora byose uruhare rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Qatar narwo ruribuze kongera kugaragara. Kubw'iyo mpamvu rero kuri telefone Leta Zunze Ubumwe za Amerika byabaye ngombwa yuko bavugana na Tete Antonio akuriye diplomasi y'igihugu cya Angola. Uyu mugabo yagomba kugira byinshi asobanura ndetse akanitsa kubiganira agiye kugirana n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe urwanya ubu butegetsi. Ni igitutu gikomeye cyane kubera yuko igihugu cya Angola Tshisekedi yerekezayo yifuzaga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Qatar byaterwa umugongo kubera ko Tshisekedi ngo nabana atizeye naka na gato. Akenshi ziriya mande azishinja ko zikunda kubogamira ku ruhande rw'u Rwanda. Abantu bagiye bashaka n'impamvu Tshisekedi atiyumva ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Qatar barayibura. Bavuga yuko byose ari ibihugu byiyubatse mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, bityo yuko ibyo byiyemeje byagombaga kubishyira mu bikorwa. Tshisekedi yongeye kugaragaza neza yuko kugira ikintu wumvikana nawe ngo kizagerweho cyangwa se gishyirwe mu bikorwa bigoranye. Angola icyo yari yakoze gisa n'ubugambanyi, n'ubundi umugambi niho wahereye cyangwa se niho wari watangiriye. Angola iza kwinanira rero ngo nta muntu n'umwe wumvaga uburyo yongeye gukingura amarembo ngo yinjire mu bibazo by'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umuyobozi wa Qatar ndetse n'uwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika se bavuganye na Tete Antonio bavuganye iki? Tubaye ikaze ku makuru ya Sound of Muhabura agezweho mwaka kanya. Reka tubashimire kandi mukore subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kubagiriraho ku gihe. Nge wumva nitwa Rugamba. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Angola ndetse n'uwa Qatar baganiriye ku bibazo byugarije uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bagaruka no ku bibazo by'u Rwanda ndetse n'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Angola Tete Antonio yagiranye ikiganiro na mugenzi we wa Qatar ku ngingo zirimo inzira y'amahoro yatangiye cyangwa se zatanga igisubizo ku bibazo bimaze igihe hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Itangazo ryashyizwe hanze na Minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya Qatar ku itariki ya 10 Mutarama 2026 riravuga yuko Minisitiri w'intebe n'ububanyi n'amahanga wayo ni Sheikh Mohamed bin Abdurrahmani bin Jasmine Aritani rwose ngo yaganiriye kuri telefone na mugenzi we Tete Antonio. Uyu nguyu akuriye diplomasi y'igihugu cya Angola. Ibi bikozwe nyuma y'igihe gito cyane cyangwa se nyuma y'amasaha make cyane Perezida Tshisekedi yarasubiye ku butaka bwa Angola kujya gutakambira muzehe uyobora igihugu cya Angola Lorenzo mu rwego rwo kugira ngo arebe niba yamufasha umutwe wa mama 23 wakomeje kwizirika kugwaka no ku butegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iryo tangazo riragaragaza yuko uretse ubufatanye busanzwe hagati y'ibyo bihugu byombi ngo banaganiriye ku gukemura ibibazo biri hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu buryo bw'amahoro, iby'imitutu y'imbunda ngo bikaba byashyirwa ku ruhande. Ni itangazo riri kugira riti banaganiriye ku nzira y'amahoro yo gushaka igisubizo cy'amahoro ku bibazo biri hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda. Riragaragaza kandi yuko Sheikh Mohamed wa Qatar ashyigikiye cyane inzira yo gukemura amakimbirane hakoreshejwe ibiganiro by'amahoro kandi hubahirijwe amategeko mpuzamahanga mu rwego rwo kugarura ituze n'umutekano ku rwego rw'isi. Kuva umubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo wazamwo agatotsi, Qatar ni kimwe mu bihugu bikomeje rwose kugaragaza inyota yo kunga bino bihugu byombi. Ni ibihugu by'ibituranyi na cyane yuko benshi babona yuko bikwiriye kuba ibivandimwe bityo bikubahana ndetse bikanakorana. Qatar rwose yatangiye kunga cyangwa se yatangiye kuvugwa mu biganiro bigamije kunga u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Mutarama 2023 ndetse muri Werurwe 2025 itera intambwe ikomeye cyane yo guhuza Perezida Paul Kagame w'u Rwanda ndetse na mugenzi we Felix Antoine Tshisekedi Chilombo, uyu ategeka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Icyo gihe kandi cyakomeje kugira uruhare rugaragara mu biganiro hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse byajemo no kugeza ku isinywa ry'amasezerano y'amahoro hagati y'ibihugu byombi. Rero yasinyiwe i Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Kuboza
2025. Katari kandi binyuze mu biganiro by'amahoro bibera i Doha ikomeje ubuhuza hagati ya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa Alliance Fleuve Congo M23. Uyu uhanganye n'ibikorwa by'ingabo za kiriya gihugu mu bice bitandukanye mu burasirazuba bwa Kongo. Ibi byose ngo birasa nkaho bisanzwe. Icyatumye leta zunze ubumwe za Amerika na Katari bashaka kuimvovinga cyangwa se kugaragara kuri aya meza n'uburyo batumva uburyo Angola yari yashatse kongera kumera nkaho iyo igiye gukemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Kongo. Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo yerekezaga ku butaka bwa Amerika yavuyeyo ashyize umukono ku masezerano y'amahoro hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko ari amasezerano ubuhuza bwakozwe na leta zunze ubumwe za Amerika. Hari byinshi byumvikanyweho. Rero ngo leta zunze ubumwe za Amerika ntabwo bumvaga impamvu uyu mugabo utegeka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo mu kanya nk'ako guhumbya yahise ahindura ibyo yemereye rwose iriya leta zunze ubumwe za Amerika. Ku rundi ruhande niko Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Angola yagize iti mu mpera z'icyumweru Minisitiri Tete Antonio yavuganye kuri telefone na mugenzi we wa Katari ndetse n'intumwa idasanzwe ya leta zunze ubumwe za Amerika muri Afurika no mu burasirazuba bwo hagati. Ubwo urahita wumva ko ari Masad Boros, ni ukugira ngo baganire ku kibazo cya politike n'umutekano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse ibingibi byose byakozwe mu rwego rwo kugira ngo iyi gahunda yari yatangijwe na leta zunze ubumwe za Amerika Angola itongere ikabishyira mu yindi nzira. Ku ruhande rwa Alliance Fleuve Congo n'igisirikare cyayo M23 bo bakomeza kuvuga yuko nta yindi nzira n'iyi nimwe bashaka kwinjiramo yitwa kuri kuvuga amahoro mu burasirazuba bwa Kongo. Hari icyo twita amahame bagiye basinyira mu byiciro bitandukanye, by'umwihariko ibiganiro byaberaga i Doha muri Katari. Uruhande rwa Alliance Fleuve Congo bari kwizera Katari cyane yuko ishobora kuzaba inzira y'amahoro, ariko kandi Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nayo ikabitera utwatsi kubera yuko ishinja Katari ngo kuba inshuti y'akadasohoka y'u Rwanda. Ku rundi ruhande Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yizera Angola cyane kubera yuko ngo yagiye itanga ibitekerezo bitandukanye birimo n'abasirikari bigeze gusenya n'umutwe w'igisirikare urwanya ubutegetsi bwa Kinshasa. Kubw'iyo mpamvu rero Kinshasa aho kugira ngo biringire Doha ngo bizingiye cyane kino gihugu cya Angola, na cyane yuko ngo Tshisekedi ngenda amaze iminsi agirira kuri buriya butaka, bishoboka neza yuko hari ibintu rwihishwa. Muzehe uyobora Angola ubwo ni Joao Lorenzo ngo hari ikintu kidasanzwe cyangwa se gikomeye yaba ari gusezeranya Tshisekedi, bityo ngo tukaba turi kubona imvugo za diplomasi ndetse zivuga ku bijyanye n'amahoro hano kuri za kamera muri statement no mu matangazo. Ariko mu gikari Muzehe Joao Lorenzo ngo akaba ashobora kuba ari gutegura abakomando kabuhariwe bashobora kujya kurasa ku ntare za Sarambwe cyangwa se kuri M23 mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngiyi impamvu nyamukuru bamwe batangiye gukeka yuko cyangwa se gusesengura yuko leta zunze ubumwe za Amerika ndetse na Katari byagombaga guhita byitabira mu maguru mashya kumenya icyo Angola na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo biri gupanga. Aka kanya bati ni gute Tshisekedi atangira kwinjira mu zindi nzira zishaka ibisubizo by'ibibazo afite, nyamara nizo twari twatangije ntaho ziragira. None se Tshisekedi ni gute ashaka kuzakurura ibinyabiziga bibiri mu muhanda umwe? Ati ibingibi byakunda. Ubwo rero Repubulika ya Kenya nayo yageragezaga gukemura amakimbirane ari mu burasirazuba bwa Kongo, Tshisekedi nabwo ntabwo yigeze abumva nko kubera yuko haje kuvuka ikibazo gikomeye cyane kubera ko imitwe myinshi irwanya ubutegetsi bwa Kinshasa nayo ikomeza kuvukira ku butaka bwa William Ruto, ubwo ni Nairobi muri Kenya. Rero abantu bakomeza kuvuga yuko ngo Tshisekedi bitewe no gukeza abami barenze umwe ibintu bikomeje kugenda bimugora, ariko kuri iyi nshuro ngo ntabwo byapfa koroha yuko Katari na leta zunze ubumwe za Amerika azikura umugati mu kiganza, kandi zaramaze kugaragaza neza yuko hari byinshi zatangiye gushora muri iki kibazo cy'umutekano mukeya uri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kubw'iyo mpamvu ibyo Angola iri buze gukora byose igomba kugendera ku mahame n'amabwiriza ndetse n'itegeko rya leta zunze ubumwe za Amerika. Katari byanga bikunda birasobanuka neza cyane rero yuko ibyifuzo bya Tshisekedi we unashaka yuko ikintu yumva mu matwi ye yonyine ari ukurasa umutwe wa M23 ndetse ngo n'ingabo z'amahanga ashinja kuba mu burasirazuba bwa Kongo, ubwo n'u Rwanda, ngo nibyo ashaka kumva gusa. Ibindi byari byose ngo by'ibiganiro by'amahoro n'ibintu bitamureba n'aka na gato. Leta zunze ubumwe za Amerika na Katari bari beretse Tshisekedi yuko gahunda yo kurasa uyu mutwe cyangwa se izinyeshyamba ari ibintu bitarajwe inshinga na biriya bihugu, ahubwo ikigomba gushyirwa imbere ari ibiganiro, ubwubahane n'ubwumvikane, byanaba ngombwa ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zikivanga n'izi nyeshyamba. Ibi ngo byahise bihinduka nk'igitutsi ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Tshisekedi, ibyatumye akomeza kujarajara hirya no hino agira ngo arebe niba yakibonera ibisubizo bitandukanye n'ibyo Amerika na Katari bari kumwizeza. None se Angola ko isa nkaho nayo yaba ihise ishyirwaho igitutu, inzira yari igiye gutangira nshyashya, Tshisekedi araza kubigenza gute? Naho arahita batera umugongo cyangwa se ari buze kwihangana ibizavugirwa hano muri
Angola bigomba kuba bidatandukanye n'ibyavugiwe muri Amerika, yewe kandi bigomba kuvugirwa muri Angola ngo ntibigomba guhabana n'aka na gato n'ibyavugiwe muri Angola, byanga bikunda Amerika ndetse cyangwa se n'ibyavugiwe muri Katari. Ubwo rero kubw'iyo mpamvu abantu bari kwibaza Tshisekedi ni iyihe nguni ari buze kwinjiramo kugira ngo abone ibisubizo by'ibibazo bye. Abandi bati arabyiteza kuko buri gihe aho bamweretse yakura ibisubizo yanga kuhizera no kuhatega amatwi. Reka turebe aho byerekeza rero, andi makuru araza kuba kagaruka. Twitwa Sound of Muhabura, nge nitwa Rugamba, nimukomeze gukora subscribe kugira ngo amakuru ajye bageraho ku gihe. Turabashimiye.